Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza kandi wo gushimiramo Imana. Iyi ni Commanding Your Day. Rero Imana yo mu ijuru ishimwe, haleluya. Hanyuma uyu munsi turashimira Imana duhaye umunsi nk'uyu mwiza. Rero Kristo ahabwa icyubahiro, haleluya. Hanyuma uyu munsi turasoma muri Zaburi. Zaburi ni ibice 89, turasoma umurongo wa 47 kugeza kuri 49. Iyo irambwira ngo: "Uwiteka, uzageza he kwihisha iteka? Umujinya wawe uzageza he kwaka nk'umuriro?" Umurongo wa 80, sorry, 48 akavuga ngo: "Ibuka ko ndi uw'igihe gito, ega abana b'abantu bose wabaremeye ubusa." 49 akavuga ngo: "Ninde uzarama ntapfe, agakiza ubugingo bwe ukuboko kw'ikuzimu?" 50 akavuga ngo: "Mwami, imbabazi zawe za kera zirihe, warahiye Dawidi kubw'umurava wawe?" Amen, haleluya. Ngaya amagambo tugomba gusengeramo uno munsi wo kuwa mbere. Turi kuwa mbere, ni tariki 25 z'ukwezi kwa 11 2024. Biriya yambwiye ngo: "Uwiteka, uzageza he kwihisha iteka?" Uwiteka ni Imana ikorera mu migani, ni Imana yihisha, ni Imana kuboneka bigoye, ariko yakubwiye ngo: "Uzageza he kwihisha?" Niko Dawidi yasengaga, akavuga ngo: "Umujinya wawe uzageza he kwaka nk'umuriro? Mana yanjye, ni ukuribuka ko ndi igihe gitoya. Erega abana b'abantu bose wabaremeye ubusa, kuko bazashira mu kanya gatoya nko guhumbya no guhumura." Haleluya, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ninde uzarama ntapfe, agakiza ubugingo bwe ukuboko kw'ikuzimu? Mwami wanjye, imbabazi zawe za kera ziri hehe, warahiye Dawidi kubw'umurava wawe? Mu izina rya Yesu, reka iryo rikubera isengesho muri kino gitondo. Ubwira Imana ngo: "Mana, ungirire impuhwe." Birashoboka ko wakora ibidakwiriye, birashoboka ko wakendeye mu nzira zidakwiriye, ariko reka nkubwire, ngaho hamagara Imana, uyisenge, uyinginge, uyibwire ngo: "Mana, ni ukuri ni wowe niringiye, ni ukuri izina ryawe niryo nshyize hejuru." O rabababashandara, urabikwiriye Mwami, ntushyirwe hejuru, urabikwiriye, byiringiro byacu. O rabababa, ngaho senga, ngaho yihamagare, irakugirira neza, iraguha umugisha muri kano kanya, muri kino gitondo ubyuka ujya muri shuguri zawe, igitondo cyo kuwa mbere. Reka Uwiteka abane nawe, reka Uwiteka agukomorere, reka Uwiteka aguhe umugisha mu izina rya Yesu. Ngaho senga, yihamagare, ibwire ngo: "Mana, umunsi wanjye wo kuwa mbere ni wowe mpamagaye, ni wowe mpamagaye, umunsi wo gutangira icyumweru." O mu izina rya Yesu. Arababababa reka yandaba. Reka nkubwire, iki nicyo cyumweru cya nyuma cy'ukwezi, ukwezi kwa 11, tujya mu kwezi kwa nyuma k'umwaka wa 2024. Reka Uwiteka akugenderere, reka Uwiteka aguhe umugisha. Mana yanjye, reka imigisha Data gitare gikomeye wasezeranyije ubwoko bwawe umwaka wose, reka Mana yanjye muri uno mwaka, reka muri kino cyumweru ubigaragarize, reka ubafungurire umugisha wawe, reka kugira neza kwawe kubabeho. Rabababashanara, ngaho yihamagare, yibwire, irakumva, ikugiriye neza mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha, Imana ikugire neza mu izina rya Yesu. Tubisabye kandi tubyizeye, amen. Umunsi wawe urarinzwe, Kristo ari kumwe nawe. Uwiteka aguhaye umugisha, aguhaye ibyiza byuzuyemo ibyishimo mu izina rya Yesu, amen.